Njewe nta n'igiceri cy'ijana mfite, izi saha twumvikana kano kanya nta n'icyatanu mfite. None aho narinduye murahasenya, urubyiruko rwanjye ruri hano. Njye ntabwo ndi mu bahasenya, njye ndi umunyamakuru. Ndi kubasenya. Ni bande bahasenya? Tubwira bahasenya. Mu bahasenye si ubuyobozi se? Kubera iki? Kubera iki ko dutuye hatemewe ariko nabo bakagombye kugira ikintu bakora, bakaduha aho tuba turabahe. Ariko bo turabigenza ute? Imvura niramukiguye uzabigenza gute? Iyo bavuga ko ari uburyo bwo gukiza ubuzima bwanyu kugira ngo ibiza bitabitwara. Niba bashaka kugira ngo bakize ubuzima bwacu nibadushakira n'aho tuba, kuko n'aho turi ubu turi ese ntaho turi. Byaba bivuze se ko ubuzima bari kubashakira none se urabona ubuzima ubu ngubu duhagazemo kwagakwiye kuba tuburimo, cyangwa se baba baradutegunje kugira ngo dushakishe ahandi? Ibyo bikorwa bikazakorwa mbere z'uko bageze ahandi bagomba kugira ngo batujyane. None turabahe? None se urabona ubuyobozi mu kubikora nta bushishozi bwakoresheje? Ubushishozi burimo, ubushishozi burimo, nanjye ntabwo mbisuzugura. Ariko nibarebe nabo barebe bashyire mu ngiro, mubashyira no mu ngiro bashaka icyo gukora turajyashye. Aricyo kibazo. Nibyo nawe nangiye kukubaza, nkawe nk'umugabo ugiye kujyashye, urugo rwawe urarujyanashye? Nyine umuryango wanjye urawujyana he? Ndawujyanashye nk'umugabo nyine. Ndetse cyangwa bari kumusubiza ntaho ufite mba? Ubu imvura iramutsiguye nabigenza kuki? Kano kanyu ureba bino bintu biri hano ukuntu bimeze, nabigenza ate? Reba hari, urebe nahari, urebe nahari. Ubu se nk'abariya bicaye hari bahagaze he? Yego tutuye mu manegeka nibyo pe, ariko bakagombye kubikora badaduteguje bakatubwira ahantu tugomba kuba. Nyine tukirebera nawe urabona biriya aribyo? Ariko nibyo ibyo avuga ntimugaseke. Urabona biriya aribyo? Mama aka gakoma wagateguriye hehe? Wagateguriye? Reba twaraye hanze naho twaraye nawo. None se ikibazo nyine ndi kwibaza, uko uri gutekera hano urakomeza watekere se cyangwa urashaka ahandi hantu njye? Ahantu njye se ko inzu zabuze ndajya hehe? Mwazi buriye hehe? Washakishije se? Wewe wari ufite udufaranga cyangwa batuguhaye? Nawe bande se batumpaye ko bayahaye ba nyiri mazu? Abapangayi ba nyiri mazu nyine abapangayi bo bimeze gute? Nta kintu babahaye. Muvuga wawe uri se? Nta n'ijana. None biragenda bite? Icyo kibazo nyine urahama hano none se turagera nta mafaranga dufite? Jeanne, hano ko uri gutekera hanze bimeze gute? Ejo nyine baraje baradusenyera, muraho twerekera. Muburaho mwerekera? Kubera iki nyine babasenyeye? Ngo ni mu manegeka, ngo ntabwo bashaka ko tuhaba. Mu manegeka ariko bagombaga kubaha ahantu mwimukira. Wewe uri umupangayi cyangwa uri nyirinzu? Ndi nyirinzu. Haba bavuze ngo ahantu ngo twishakire ikintu baduhaye ni amafaranga ibihumbi mirongo ine. Ibihumbi mirongo ine? Ibihumbi mirongo ine ngo tujye gukodesha amazu. Twajya ko gushaka amazu kubera ko amazu buriye bakatubwira ngo nitwishyure ngo amezi atatu, kandi baduhaye ibihumbi mirongo ine. Twajya kuba tukubita ku nzu ni 25 mirongo ine bakanga kuziduha. Ubwo rero tubuze uko tubigenza, tugaruka ku matongo utwaraye hano. Utuntu turaduteza kugira ngo turebe yuko batatwiza. Muri guteza iki? Ko twaryama gahoro, urabona ko turi kurara ku musambi. Mbese twaraye aha ngaha n'abana, urabona ko dutetse kugira ngo turebe ko abana bari. Ibihumbi mirongo ine rero baduhaye ntacyo byatumariye rwose. None biraza kugenda gute? Murakomeza mube hano cyangwa muragira ukundi mubigenza? Ni ugusendera nyine ntaho kuba dufite, kuko ni ugusendera kugenda imyenda ni ukuryama aha ngaha se na naho nibahatwirukana ni ukugenda turyama mu bihuru nta handi twava. Nubwo gutwodesha muri izo nzu nta bushobozi bageze baduha bufatika. Ubu ni se barababariye? Ntabwo bigeze batubarira.
Sawa murakoze. Mama yewe zisona wanaga. Ngo nimbono ni banza mwana. None ngo rumukonagira Kigali ranutse ndagasi. Mu. Kigali nutse. None aho narinduye murahasenye. Urubyiruko rwanje ruri hano. Nge nago ndi mubahasenye. Nge ndu mwana muri mubahasenye. Eh, ni bande bahasenye? Tubwira bahasenye. Bahasenye no subuyobozi se. Kubera iki? Kubera iki? Ko tutuyatemewe. Ariko nabo bakagombye kugira ikintu bakora. Bakaguhaho tuba. Ariko bo urabigenza ute yo imvura niramukiguye uzabigenza gute yo bavuga ko ari uburyo bwo gukiza ubuzima bwanyu kugira ngo ibiza bitabitwara niba bashaka kugira ngo bakize ubuzima bwacu niba dushakena naho tuba kuko naho turi ubu turi yese naho turi byaba bivuze se ko ubuzima bari kubashakira none so urabona ubuzima ubu ngubu duhagazemo kwagakuye kuba tuburimo cyangwa se baba baradutegunje kugira ngo dushakishe ahandi ibyo bikorwa bikazakorwa mbere zuko bagizande bagomba kugira ngo batujyane none turabahe nese urabona ubuyobozi mu kubikora nta bushishozi bwakoresheje ubushishozi burimo ubushishozi burimo nange nago mbisuzugura ariko nibarebe nabo barebe bashyire mu ngero mu bashyira no mu ngiro bashaka icyo gukora turajyashye aricyo kibazo nibyo naye nangiye kukubaza nkawe nk'umugabo ugiye kujyashye urugo rwawe urarujyana he nyine umuryango wanje urawujyana he ndabujyana he nk'umugabo nyine ndeje cyangwa bari kumusubiza ntaho ufite mba uwimvura iramutsiguye nabigenza kuki
kano kanyure bazinyo bintu biri hano ikintu bimeze nabigenza te reba hari urebe na hari urebe na hari ubuse nkabare bicaye hari bahagaze yego tutuye mu manege kandido pe ariko bakagombye kubikora badadutse kuje bakatubwira hano tugomba kuba ndende kigebera na Mama, kaka koma agateguriye hehe. Wagateguriye. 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 Cyangwa urashaka ahandi hantu nje ahantu nje se k'inzu zabuze ndajya hehe imwazi buriye hehe washakishije se wewe warufite udufaranga cyangwa batuguhaye nawe bandi se batumpaye ko bayahaye banyirimazo abapangaye banyirimazo nyina abapangaye bo bimeze gute nta kintu babahaye se muvuga wawe uri se nta nijana none biragenda bite icyo kibazo nyine urahama hano none se turagera nta mafaranga dufite Utuye hehe waje mu kazi wowe? Oya nanjye kureba nyirige. Ari kureka bagenzi banjye. Hari icyo bitwaye se? Nanjye bizanye. Hari icyo bitwaye ibyo bari gukora? Oh. Ntacyo bitwaye koko. Gusa nk'abana baragiye. Cyangwa se n'abandi bose. Ni mu gihugu hose rero. Bari Abanyarwanda bari mu iki gihugu. Basenyewe. Turajya he none babaye. Ntitubaye impunzi. Turabene igihugu. Kandi impunzi ziraza bakazakira zifashwe neza none umuturage wari utuye mu gihugu cye arasenya ariko bari kubahanga amafaranga simbizi wowe bagusenye ryari wowe bagusenye ryari ejo kugeza n'ubu ngubu turacyaha ibintu byawe biracyarimo hari turi hano haza niho twaraye none biragenda bite Turaba turi hano nyine ubwo munsi twabonye Nibyo nk'umuntu uri hano wari uri gusenya wari uri muki kombo nabambaye itaburi ubana ndu muturage wanga muri nyagato ndabaye cyane pe bishoboka nabo njewe ubundi njewe nubakiremwa muntu kiremwa muntu nyifata nk'intwari cyangwa ubusugire bw'igihugu iyo mbonye abantu bateshwa agaciro gutya bakagenda bakavana mu mazu yabo nta ni ingurane cyangwa abereke basi imisozi igihugu gifite ni myinshi ngo bafate imisozi wenda nk'itatu bafata abaturage babajyane muri iyo misozi babereka ati basi muturaho ngaho ushoboye kubaka yubake wenda nta mafaranga dushaka ariko basi buri muturage wamenye ko ari umuturage w'igihugu ntabwo ari umuturage w'ibindi bihugu ni umuturage w'u Rwanda bamuha agaciro nk'ari umuturage w'u Rwanda ariko ndagira ngo tugaruke kuri iki kintu barimo barabimura mu bishanga niko umuyobozi ari kutubwira iyo politike yo kuvuga ngo bari kutwimura mu gishanga yego nibyo ibyo badukora ari nabyo ariko basi babikore mu buryo bwa kimuntu bimura umuntu neza bamwereke naho bamuganisha aho kugira ngo umuntu arare mu bitoki ariko barimo baravuga ko babakodeshereje badukodeshereza gute amafaranga ntayo babonye ibihumbi mirongo ine muri iki gihugu cyangwa muri ino Kigali nta hantu hari ubukode bw'ibihumbi mirongo ine ako kanya umuntu ahita abona tuduruwa ntabwo byashoboka ni ibintu bitumvikana ibihumbi mirongo ine nta nubwo birimo tike yakujyanaho ku ivuko basi aho waba waravukiye abantu bari kurara he abantu barirara mu bigunda hano mu rutoki n'ahandi bari kurara kuko amazi arasamye nawe wabibonye wahatunga kamera mu kanya gatoya mu gihe tumaze kuganira ukareba ukuntu bimeze murifuza ko byagenda gute nkawe icyo twifuza ni uko basi umuturage bamumenya ko ari umuturage bakamuha agaciro nk'umuntu umuntu burya ni umuntu ufite agaciro bakamenya ko ari umuntu bakamwimura neza nk'umuntu bakamujyana ahantu hagenewe basi ahantu yabo
bakabara biteguye bakabara teguye bisho kuba bavuga ati bazategura abantu mu gihe bazaba bavanya hanate murabana bitarakozwe neza ntabwo byakozwe neza kuko harimo abantu ba mbere baje mbere yuko politike yo vanga ibishanga n'ibya leta baje mbere mu za 98 abantu baje 98 bafite impamvu bafite ikintu baje baguze ubutaka kandi babuguze bumva ko babuguze ari ubutaka bwabo aho bise bihinduka politike y'ibishanga kaza ntabwo ibyo ngibyo byumvikana abantu baritiriwe ngo batuye mu bishanga bakagombye kuba barabimuye bakabaterekaho ahemewe nk'abo ngabo baje 1989 ntabwo icyo gihe ntabwo bari baraje itegeko ryumva ko ibishanga ari ibya leta murakoze cyane murakoze nawe Mwakodesha gase? Mwari mutu? Ariko 40 barabahaye. Hari ikintu ari bubafashe? Thank you.
Eh? Eh nako dufotora turabanyamakuru. Eh? Ngo baba bamaje kubasenyera cyangwa babasenyera? Umuyobozi w'umurenge yatubwiye yuko nta muturage waraye hano, nibyo? Oya yatubwiye ko ari abantu batatu bonyine. Kandi nabo babashakiye aho bajya. Abaraye hano ni nk'abandi se? Kubera iki mwaharaye? None se ntabwo bagiye babaha amafaranga? Biragenda bite? Bari kubabwira ko igisubizo ari iki? Ubundi imibereho yanyu yari imeze ite? Mwari mutunzwe n'iki? Ariko mu mibereho uburyo mwakoraga iki? Twakoraga Hano hirya bayishenye ubu nta kintu mfite. Abana ngabariya nacyo kujya nacyo ubusa urumva ndabigenza gute nge. Ukuri rangwa agombye kutukorera ubuvugizi. Mwabibwiye se abayobozi? Ibibazo mwabivuze? Ariko ntabwo wabwira nyir'inzu ngo njyewe nsubize amafaranga. Abapangayi ngo tugende ngo nta kintu ngo bababwiye twavugana nabo. None murabigenza mute? Turaguma hano tujye twiryamira hano. Izatubwirira icyo bazadukorera. None se ubu tubigenze gute? Kujyana ijoro tukamanika supanete tukaryamisha abana. Umuyobozi w'umurenge yatubwiye ko ari abantu batatu gusa, kandi nabo babashakiye aho barara. Abayobozi oya, ariko nta bantu njye nsanze baryamye hano. Twagira ngo mutangire mutwibwira amazina yanyu. Nitwa Jean Sauveur Kalisa, nabandi umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kimironko. Hano tuhasanze hari igikorwa muri gukorwa. Iki gikorwa giteye gute? Tubwire ukuntu giteye. Turi kubona abaturage bafata ibintu byabo bagenda, bimeze gute? Mu by'ukuri ni igikorwa navuga kirimo ibice bibiri. Kimwe cyo ni ikijyanye no kubungabunga ibishanga nk'uko tubizi uko bimeze n'ibikorwa bigomba kuba birimo. Icya kabiri nanone ni ugutabara aba baturage bacu, kuko nk'uko iteganyagihe bigaragaza yuko imvura igenda yiyongera. Tujya tugira ikibazo cy'abantu umwuzuro ugatwara cyangwa se bikaba byatwara ubuzima bwabo. Ariyo mpamvu turimo kwimura abaturage bari mu bishanga kugira ngo bavemo batazahura n'ibiza, ariko tunabungabunga na cya gishanga gikore ibyo kigomba gukora. Mu baturage barimo
muri mamwe mura mu bishanga harimo abari kuvuga bati dufite ibibazo by'ahantu turi buje nta kintu dufite abakodesha baravuga bati twaye tumaze iminsi tunyishye n'abanyira amazu twe nta kintu bari kuduha bo muri kubateganyiriza iki icyambere cyo icyo si gikorwa cyaje kibituraho gira nkuko mwayibonye bamwe bamaze no kwikuriraho isakaro ibikoresho bakenera inzugi amadirishya ni ikintu twe twarabateguje na mbere rero buriya mu byukuri uyu munsi icyo turi bukore ufite ikibazo cyane duhere kuri nyirinzi turahura tukaganira niba akeneye ubufasha dukenerwa tukamubufasha ariko n'undi waba ufite ikibazo gikomeye icyo ari cyo cyose kuko nta munyarwanda akwiriye kugira ikibazo yageze ikibazo aratwegera kuko dufite itimu ihari igenda yumva buri kibazo cya buri muntu akeneye kubigezaho kikabonerwa igisubizo kandi kigakemuka neza niyo mpamvu si igikorwa twatangiye uyu munsi kugira ngo umunsi ahubwo nibwo tuje gusoza niwo munsi wa nyuma wo kurangiza iki gikorwa dukurikije kuri gahunda y'ikarita uko byari bimeze uyu munsi nibwo turi bugisoza rero aba mbere byarakemutse kandi byakemutse neza n'abanga ntabwo tuvuga ko byajya ni impungenge umuntu agira buri wese aba atekereza cyangwa se no kumva ko ugiye kuva ahantu ugashaka impamvu izo ari zose zatuma wumva yuko ufite ikibazo ariko mu by'ukuri ubuyobozi nicyo tubereyeho kugira tuganire nabo n'ubu tujya gukorana inama nabo tuganire ufite ikibazo tukimenye icyo dushaka gukemura tubikemure inama tujya tuyige wumva nta kibazo ni igikorwa dufatanyije nabo kandi n'ubuyobozi hari abavuga ko baraye hanze giti byagenze gute kujya barare hanze ntabwo byabayeho hari ababivuga ko hariho ntabwo byabayeho kuko no muri batatu twahasanze twariye tugiye kubacumbikira tumenya ko nta kibazo ubu muri gukora iki kugira ngo ibi bintu bize kurangira neza abantu bataza kurara hanze nta kibazo gihari kuko turimo turabafasha ufite ikibazo icyo ari cyo cyose saa murakoze umuntu avuga nk'ukuntu njye narinda hano nanjye ndimo nsaho umugongo urimo njya kukwizeza twaraye mu nzu ibihumbi mirongo ine birahavuye ntabwo udafite icyangombwa cyangwa ibigisumba ntabwo babapangaye tuzaba dukurikira yenda bayiritse ndaburaga narinjye atanze yenda habura iminsi irindwi amafaranga ashyirwa nari mfite uburyo mvugana na nyirinzu tukabyumvikanaho neza ntazaba nayamuha none ubu ngubu njye ndi burare he ibintu birimo hano ahubwo sinzi impamvu utanaze hano hepfo ngo naho ubirebe hahandi wageze wafotoraga hariya hanze turakambitse turi mu nzu ni umubabaro yenda reka duhagarare hano mpakwereka ahantu ibintu byacu biri aho twaraye hanze ntabwo biraba ngombwa ko tuva hano ngo tujyeyo ibintu se n'urebesha amaso hano mwarura rutoki nimba bari kutuvana mu manegeka ntabwo tujye kuba impunzi mu nkambi y'urutoki iyo ni inyungu dushakire natwe amafaranga dukomeze.